Yeah. Yeah, ari gishyushye. Ah, Ah, bimeze bite, musaza? Sawa. Muhereze kuri ngufu se. Happy, man. Horana akarahure kayo. Bene ni umukobanya imana, ibyanyweye ejo bundi narabibonye. Noneho ese inshuti isigaye mfite ubu ntabwo ukinywa ako kantu? Happy, man, ibyo ngibyo narabibonye. Ubundi man, dore akanu kantu icyiza cyako buriya nuko utanabizi. Nk'ubu umukecuru aca hano akabona ni utuzi ndi kwinywera nanjye, ariko yibeshya akambwira ngo zana, nawe mfite inyota. Reka, mpita nigira nkaho ntanamwumvise, nkahita ncaho. None iyo Kunywa. zikumennye abona ko ari amazi yakumennye. Oya, mpita ndyama wanjye. Ese njyewe muri ko nta kibazo na kimwe mba mfite. Ubundi ubwo icyiza kire niwe naze ukaryama, nta n'ikindi wakwimarira. Ndagasa. Kwimara mana mundi, reka mubwire, urumva muri iyi sundi nta bintu byo kuvunika. Nk'ubu rero mukuru wanjye aba Amerika, mushiki wanjye yagiye Uganda, abandi baratorongeye, sinzi ahantu bagiye. Urumva nta ibyo bihugu njye nta nubwo mba mbizi none. Ari ibyo bitekerezo. Ahubwo wowe ngo wasanga iwanyu wenda mwarabyaye nyine, mukabyara nk'agakwavu nyine, ukavuga Erega namwe ko muri mufite benshi. benshi, namwe mufite benshi, nuko bamwe bagiye ahubwo bamenye ubwenge basiga ibobo nkawe. Nzajya ndimira ubundi cyakoze gushaka mu buryo mba mfite, mba gushaka umugore ariko nkabona nta nubwo asaza vuba. Ubwo uzategerera nyoko ashaze, ubundi ubone gushaka. Asaze bya nyabyo. Azagende nta nakuzukuru mwere. Azapfa nyine, none se azapfa abizi ko ari bupfe? Se umukecuru mwiriwe, umukecuru. Niriwe, niriwe. Uriho urancira urwo gupfa. Nta, reka. Urashaka kuzungura. Dore nkiranura. Bagukiranura, bagukiranura. Umva, nari mpagaze hariya, Ibintu byose bijyanye byose no gukora ikiyede. nabyumvise. Ngo ntuzakora akazi, ngo ntuzagira gute, ngo uzarya ibyo muri runo rugo, ngo uhashakire, ngo uzarya, ngo uzazungura, ngo uzashaka napfuye. Uzi nzapfa ryari? Eh? None se ubundi nturimo? Kuba nyoko bivuga ko wanyifuriza gupfa kugira ngo ushakire ahangaha? Rwose nyine nta Nta soni ufite? Eh? Nta soni? Oya, akunyiza amagambo mwana bavuga wayasubiramo? Wayasubiramo amagambo yari arakubwira? Oya, vugisha ukuri. Twayasubiramo. Mwayasubiramo, muyasubiramo iki? Ngo arashaka kuzungura, ngo ntabwo azakora, ngo ntabwo azaba nkawe w'umuyede. Nta soni? Dudu, warananiye igihe cyose. Ko njyewe ikibazo mfite ni Warananiye. iki? Njyewe ubwo nta nubwo ufata nk'umwana wawe. None se nonze ubundi nutayima uzayiha n'undi? Niguhase ngehe noneho mbuyere nigire ikiraya cy'umukecuru. Nupfa. N'iwanjye, n'iwanjye. Nupfa ariko uzayiha. Uzi nzapfa ryari? Uzi nzapfa ryari? Ni vuba. None se Nta imyaka ufite soni se? ufite, nta soni Imyaka ufite. ufite ni myinshi. Ningahe? Iwacu turarama, dupfira 120, 130. Utegereje gupfariruka? Nta kuntu warama gusa, nurama azashakana. Uzashaka ute se? Shaka ibiri mu maboko yawe, shaka ibiri mu maboko yawe. Si Fatanya nanjye tujye tujya guhiga ikiyede wawe. Nk'uyu muntu dore Ahubwo mugira umugiro inama. yikorera amatafari, nubona yambaye Si umusore. uwo yihishe inyuma y'imvune. Urabona yambaye neza, ameze neza, naho wirirwa woza akarenge, uririrwa usokoza. None se niko ntukangore. Kubera iki? None se- Ibi ngibi nibyo utegereje, ntabyo uzabona kuko ntuzi igihe nzapfira. Ntiwavuganye n'urupfu, wavuganye n'Imana yandemye. Wowe nta soni? Uzi ko nta bwenge ufite? Nta na hato bitekereza. Eh? Urarya ukaryama, ukirirwa woza akarenge, ukirirwa utembera, unywa amayoga, ugira gute? Wapfuye mu bwonko. Nta soni? Ngo utegereje ko jyewe mpfa? Ntabwo nzapfa, ntabwo nzapfa. Ubu ntaho uzajya. Ntaho nzajya. Oya, ugomba kugenda mu Nimba utegereje ko uzazungura, ntabwo uzazungura. Ayo, ugomba kugenda Shakisha rwose, nanjye ngashaka umugore. Nzabaho se nta mugore? Ushakisha mu maboko yawe, shakisha mu maboko yawe. Ugire inama ya kibyeyi rwose pe, ufungure mu mutwe, ureke gukomeza gufunga umutwe. Wowe urarambirije ngo uzashaka ngaruka napfuye, ntuzi igihe nzapfira, kandi uriho urakura. Shaka umurimo w'amaboko uzaguteza imbere, ushake amafaranga, n'iby'iwanyu bizaza ari inyongera, sibyo? Uwo nguwo uzava muri Amerika ntabwo abirambirije n'ibyawe, ariko nyine wibigira umushinga. Wowe koresha amaboko yawe, ibindi byose bizaza bigusangaho, byiyongera ku byo ufite. Urumva wirambiriza ko napfuye ubu ngo uzazungura? Uzi nzapfa ryari? Ko nshobora no gusaza nkazagezayo? Uzantegereza igihe nzasazira nkapfa, hanyuma ukabona kuzungura no gushaka? Usubize. Ashaka nyine kuzashaka umugore umaze gusaza nyine, waranapfuye nyine. Nkazahita mba muri iki kizu na ziriya ntebe ziriya zose, nkajya nyine Ese ubwo nkazahita ukeneye nshaka nk'umugore nyine w'umuganga nyine, cyangwa ukora amafaranga Uwo nyine. muganga nukoresha amaboko yawe ugatera imbere, uwo muganga azaza. Urumva? Ariko inama umukecuru ari kukugira niyo. Azaza. Nawe. Uri kumva? Uri kumva? Wowe shaka, ufite imbaraga, kora, koresha amaboko yawe, bize wirambiriza kuri ibi ngibi nguza. Ubundi se jyewe ko nanjye nkeneye ko bizansajisha? Ndacyakomeye, ndacyafite imbaraga, ndacyabasha no gukora. Ubwo iyo niki gihe nzapfira? Oya mukecuru, ugomba gupfa, ugomba Noneho gupfa. se Ngashaka umugore, niko ibintu bimeze. Urashaka kunyica none? Oya nyine, saza, saza ugende. Ntabwo Abandi se ko ubu wa mukecuru ari hirya ntiyapfuye, wana ntiyapfuye, none wowe wararamye. Jyewe nzarama. Ah, nawe Icyo cyo yapfa. cyumve, urumva? Yapfa rwose. Wirambiriza yuko uzakizwa nuko napfuye. Kizwa n'amaboko yawe. Wowe ukora, shaka umurimo, ukore umurimo w'amaboko wawe, witeze imbere, utere imbere kubw'imbaraga zawe.